عن عبادة بن صامت رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبد الله ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق أدخله الله الجنة على ما كان من العمل أخرجاه. muri hadithi ituruka kuri Ubada bin Samit radiyallahu anhu. Uyu Ubada bin Samit ni umuhungu wa Samit ibn Qais al-Ansari al-Khazraji, akaba yari umuhungu wa Samiti umuhungu wa Qaisi, bakaba bakomoka mu bansaru b'Abakhazraji bari batuye i Madina. Akaba azwi ku izina rya Abul Walid. Ni umwe mu bantu bagiye ku rugamba rwa Badr, ni umwe muri bake mu basahaba bitabiriye urugamba rwa Badr. Yitabye Imana cyangwa se ubuzima bwe bwarangiriye i Ramla afite imyaka 72 mu mwaka wa 34 Hijriya. Ijambo rye rivuga muri hadithi ivuga ngo, iyi hadithi ya Ubada bin Samit radiyallahu anhu, aho avuga ko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yavuze iti man shahida an la ilaha illa Allah, uzahamya ko nta yindi mana ikwiriye gusengwa by'ukuri uretse Allah, wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, ndetse akanahamya ko Muhammadi ari umugaragu w'Imana akaba n'intumwa yayo, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, akanahamya ko Yesu ari umugaragu w'Imana akaba n'intumwa yayo, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, ndetse akaba n'ijambo alqaha ila Maryam yashyize muri Mariya, akaba na roho iva kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akemera ko aljanna ari ukuri, akemera ko n'umuriro ari ukuri. Adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal, uwo Allah azamwinjiza muri aljanna ibikorwa yaba afite byose ko byaba bingana, byaba ari byinshi byaba ari bike. Adkhalahu aljannata, imana izamwinjiza muri. Icyangombwa niki? Adkhalahu Allahu aljannata, nuko imana izamwinjiza mu ijuru ala ma kana min al'amal, ku bikorwa ibyo ari byo byose yaba afite uko byaba bimeze nuko byaba bingana. Icyo dukura muri hadithi niki? Icyo dukura muri hadithi nuko umuntu uzahamya ko nta yindi mana ikwiye gusengwa by'ukuri uretse Allah, akanahamya ko Muhammad ari intumwa y'Imana n'umugaragu wayo, akanahamya ko Yesu ari intumwa y'Imana n'umugaragu wayo, ndetse akanemera ko Yesu ari ijambo, ni ijambo, wa kalimatuhu ari ijambo ry'Imana, alqaha ila Maryam, Imana yashyize muri Mariya, wa ruhu minhu, akaba na roho iva ku Mana, wa ruhu min Allah, akaba na roho iva kuri Allah. Akemera ko umuriro uriho, akemera ko ijuru ririho, imana izamwinjiza mu ijuru ititeye ku bikorwa uko byaba bingana, uko byaba bingana kose, ingano yabyo uko byaba bimeze, imana izamwinjiza mu ijuru. Iyi hadithi ni ya Ubada bin Samit. Nababwiye ko Ubada bin Samit yari umusahaba w'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akaba ari umuhungu wa Samiti mwene Qaisi, akaba al-Ansari, ari mu bantu bakiriye intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bakomokaga muri Khazraji, bari batuye i Madina. Numwe mu basahaba bake babashije kwitabira urugamba rwa Badr. Yitabye Imana Ramla ku gihe cya Muawiya, ku gihe cya khilafa ya Muawiya, mu mwaka wa 34 afite imyaka 72 rahimahullah. Iyi hadithi rero ya Ubada bin Samit ni hadithi ikomeye cyane, ni hadithi itwereka yuko guhamya ko nta yindi mana ikwiye gusengwa ari urufunguzo rwo kwinjira muri aljanna. Guhamya ko nta yindi mana ikwiye gusengwa uretse Allah ni urufunguzo rwo kwinjira muri aljanna. Iyi shahada ntabwo ari ukuyivuga gusa. Uvuga shahada, uvuga la ilaha illa Allah, agomba kumenya ma'na, arifa ma'na, wabamenyi ijma'an. Baravuga ngo ntabwo ari ukubivuga gusa ku rurimi, ntabwo ari mujarrad nutq biha, ntabwo ari ukubivuga gusa ku rurimi, agomba kuba azi ma'na, ibisobanuro by'ijambo la ilaha illa Allah. Twavuze ngo la ilaha illa Allah bisobanura ngo nta yindi mana ikwiye gusengwa by'ukuri uretse Allah. Guhakana imana zose zibaho no kwemeza ko imana ikwiye gusengwa ari Allah. Namara kumenya iyo ma'na, ibyo bisobanuro, akabaza icyo la ilaha illa Allah bisobanuye, icyo gihe itike, urufunguzo rwo kwinjira muri janna ararufite.
naho kubivuga gusa la ilaha illa Allah ku rurimi gusa bitari utabikuye ku mutima ngo ubivugishe ururimi uzi icyo bisobanuye ntacyo byaba. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Allah subhanahu wa ta'ala muri aya iboneka muri surati al-anbiya aya ya 25 aravuga ati wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah subhanahu wa ta'ala abwira intumwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ati nta ntumwa nimwe twohereje imbere yawe, mu ntumwa twohereje imbere yawe nta nimwe twohereje uretse yuko twayihaga ubutumwa illa nuhi ilayhi annahu, uretse ko twayoherezaga ubutumwa bugira buti la ilaha illa ana, nta yindi mana ikwiriye kugaragirwa by'ukuri uretse ana jewe, fa'budun, ngaho ni mungaragire, ni muncire bugufi, ni munyubahe, nta kindi kintu musenzuretse. Nanone Allah subhanahu wa ta'ala muri surati Nahl aya 35 aragira ati walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu allaha wajtanibu at-taghut. Twohereje muri buri umma, muri buri muryango twohereje intumwa tuyibwiye tuti ani'budu Allah, babwire bagaragire Allah, wajtanibu at-taghut, bitandukanye na taghut. Iri somo twararivuze, wasubira mu isomo ryatambutse muri kitabu tawhid. Muri iyi aya yo muri surati Nahl aya 35 iragaragaza neza fasaha anna al-ilaha huwa al-ma'bud, irasobanura neza ko imana ariyo yo gusengwa, anna Allah huwa al-ma'bud, ko imana ariyo yo gusengwa yonyine gusa. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم لقريش قولوا لا إله إلا الله. niyo mpamvu intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yababwiye abakuraishi iti muvuge la ilaha illa Allah, nta yindi mana ikwiye gusengwa by'ukuri uretse Allah. Uko bamushubije bamubwiye ati baravuze bati qalu aja'ala alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Baravuze bati afashe imana zose azigira imana imwe, inna hadha la shay'un ujab. Gose ibi ni ibintu bitangaje. Surati Sad aya ya 5.